ndabasuhuje mwese mu izina rya Yesu Kristo. Nishimiye kubana namwe muri uyu mwanya w'ijambo ry'Imana. Ndagira ngo dusome ijambo ry'Imana rigufi. Turasoma mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaroma, igice cya 3 umurongo wa 23. Ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bw'Imana ibibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Yesu. Dufite umutwe w'amagambo uvuga ngo gukosora imyumvire ku gukiranuka, kugera ku gukiranuka kw'Imana. Iyo dukosora biba bivuze ngo hariho abantu bihenze cyane tukagira uko tubakosora. Tugiye kuvuga cyane hejuru yo gutsindishirizwa. Turavuga ibintu bine. Ijambo rya mbere turavuga gutsindishirizwa niki. Noneho tuvuge n'uburyo abantu batekereza ko batsindishirizwa kutariko, ibibatsindishiriza ariko bitari byo. Noneho icya gatatu turavuga hejuru y'uburyo bwo Imana itsindishirizamo abantu. Icya kane turavuga ingero z'abantu batsindishirijwe. Gutsindishirizwa ni ijambo ry'Ikigiriki risobanura ubutabera cyangwa gukiranuka. Ni ijambo rivuga rikoreshwa mu mategeko, rigaragaza ko uwaregwaga ko adafite ikimwagiriza, adafite icyaha, mbese ari guiltless, ntafite ikintu na kimwe kimurega. Ni ukuvuga ngo uyu muntu yavugwaga ko hari icyo yakoze, ariko dusanze ari umwere. Niko gutsindishirizwa. Ni gute rero Imana igira abantu abera? Ni gute abantu Imana ibagaragaza ko ari abakiranutsi? Ni gute abantu Imana ibavuga ko bemewe imbere yayo? Gutsindishirizwa kandi ni ukugera ku gukiranuka kw'Imana. Ni uburyo Imana ivuga ko abantu ari abakiranutsi, badafite icyaha, bahagaze neza imbere yayo, nta kibashinja kandi bemewe. Ni gute rero Imana yemera abantu ikavuga kuko bafite gukiranuka? Ndagira ngo maze nshimangire, ntaravuga birebire cyane. Ubundi kugira ngo uvugwe kuri utsindishirijwe, biba bivuze ko ugeze ku gukiranuka Imana ishaka, uba ugeze ku rugero Imana ishaka. Ubundi kuvuga ngo umuntu yatsindishirijwe biba bisobanuye ko wageze ku rugero rw'Imana, ko gukiranuka kw'Imana, hatarimo agasembwa, hatarimo kubyigira, hatarimo kubishakisha, hatarimo kuvuga ngo waratsinzwe none wazamutse, hatarimo kuvuga ngo wagejeje 99, hatarimo kuvuga ngo wasabye mbabarira, hatarimo kuvuga ngo hari ikindi kintu cyakuvuyemo, ngo waragerageje unananirwa ngo urongera ugatangira. Gutsindishirizwa Imana ikakwemera ko umukiranutsi, ni ukuvuga ngo nimba Imana ifatira ku rugero rw'100% uba warugezeho. Ni gute Imana rero itsindishiriza abantu,
ibagira abakiranutsi bitwa abakiranutsi. Ubundi gutsindishirizwa ni ukuba warubahirije amategeko y'Imana utarishe na rimwe. Kuva iyo umuntu bavuga rero ngo Imana imese umukiranutsi dukurikije amategeko, aba yarubahirije igipimo cy'Imana, urugero rw'Imana rw'ikirenga rw'amategeko. Uwishe amategeko rimwe ntabwo Imana yamwita umukiranutsi, uwayishe kabiri ntiyakwitwa umukiranutsi, uwayishe gatatu ntiyakwitwa umukiranutsi, uwishe igice cyayo ntiyakwitwa umukiranutsi, kuko umukiranutsi imbere y'Imana ni uwujuje Imana 100%. Uwakiranutse mu bikorwa, mu magambo, mu bitekerezo, mu myitwarire 100%, hatabuze na kamwe, hatabuze n'umunsi n'umwe mu buzima bwe bwose, akaba yarabyubahirije 100%. Rero umukiranutsi nk'uko twabivuze aba ahagaze neza, aba afite right standing. Umuntu watsindishirijwe, Imana ibe ihamya ko uyu muntu mwamubesheye, uyu muntu mwavuze ko akiranirwa, ariko ndahamya ko inje nawe nta kibazo dufite, ndamwemera, dufitanye amahoro, turuzura nawe, nta kintu na kimwe mwakize. Ni gute rero Imana itsindishiriza abantu? Tugiye kuri point ya kabiri. Dukurikije ibyanditswe, hariho ibintu bigera kuri 4 cyangwa 5 bitagutsindishiriza. Ijambo rya mbere, ntabwo ushobora gutsindishirizwa ukurikije Bibiliya n'imirimo itegetswe n'amategeko. Bibiliya irabihakana, Bibiliya ntibyemera, uretse no kubyemera ntibishoboka, kuko bisaba ko uyubahiriza yose, igihe cyose, ahariho hose, hatakuvuga ngo nibeshe, ntakuvuga ngo ndi umuntu. Rero Bibiliya ikabihakana, nta muntu ushobora gutsindishirizwa n'imirimo akora. Kubera iki? Bose baracumuye, ntibashika ku bwiza bw'Imana, ntibashika kuri standard y'Imana. Wowe utekereza ko Imana ikwemera kubera imirimo yawe, waribeshe cyane. Muri Bibiliya yose nta muntu Imana yemeye, ntabwo umuntu Imana yavivuye, nta muntu Imana yavuze ngo ndakwemeye kubera imirimo. Ibyanditswe biruzuye, nta muntu utsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Kugira ngo rero utsindishirizwe n'imirimo itegetswe n'amategeko, ugomba kumvira amategeko 10, ukumvira amategeko y'ibitambo, ukumvira amategeko yose uko ari 613, kuko yose ni unity. Rero yose hari amadini avuga ngo bazizera bongereho n'amategeko kugira ngo buzuze. Oya, Bibiliya ntibyemera. Uyu ugiye gutsindishirizwa n'amategeko ukavuga ngo ndongeraho amategeko, uba wikururiye umuvumo wo kubahiriza amategeko yose. Kandi ushaka gutsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko, agomba kubahiriza amategeko yose à la lettre, igihe cyose, kuwa mbere, kuwa kabiri, kuwa gatatu, kuwa kane, umwaka umwe, imyaka 2 kugeza apfuye. Ni umuvumo, ntabwo wabishobora. Nta utsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Icya kabiri, nta utsindishirizwa n'ingeso nziza, kuko bose nta ukiranuka n'umwe, nta umenya Imana, bose bameze nk'imva zirangaye, bose bameze nk'inzoka, hatabuze n'umwe. Nta utsindishirizwa n'ingeso nziza,
ntawutsindishirizwa n'imirimo myiza, ntawutsindishirizwa n'ubufura bwe. Hari abantu bavuga ati ngo runaka yari imfura. Nubwo waba imfura ukongera ukaba imfura, ukongera ukaba imfura, ukongera ukaba imfura, ukongera ukaba imfura, imfura ni ikubundi. Ni umuntu ufite ubunyangamugayo, uzi gushyira mu gaciro, ugira ingeso nziza, ukora ibyiza, ugira neza, ugira ubumuntu. Bibiliya iravuga ngo ntibizagutsindishiriza. Rero ikindi, ntiwatsindishirizwa n'amasengesho, ntiwatsindishirizwa n'itorero ryawe, ntiwatsindishirizwa n'ibyo ukora. Nta kintu na kimwe Bibiliya igaragaza ko cyagutsindishiriza, cyatuma Imana ikwita umukiranutsi. Rero ibyo ni ibintu Bibiliya ihakana. Uhereye mu itangiriro ukageza mu byahishuriwe, uhereye kuri Adamu ukageza ku wanyu muzavuka, nta muntu uzatsindishirizwa n'imirimo, nta muntu uzatsindishirizwa n'amategeko, nta muntu uzatsindishirizwa n'idini rye, nta muntu uzatsindishirizwa n'ingeso ze, nta muntu uzatsindishirizwa n'amasengesho ye, nta muntu uzatsindishirizwa n'umuryango we, nta muntu uzatsindishirizwa na organization imiryango akoreramo, nta muntu uzatsindishirizwa n'amashuri ye. Ibyo byose ntibizatuma Imana ikwemera kuko uri umwe. Rero ni gute Imana itsindishiriza abantu? Noneho Imana itsindishiriza abantu gute? Hano twasomye Bibiliya iravuga ngo Imana ngo yohereje amategeko kugira ngo amategeko ahishure abantu ko ari abanyabyaha. Ngo nibarangiza kumenya kuko ari abanyabyaha, ngo akanwa kose ngo kazibwe kuko bose nta n'umwe utsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Bibiliya iravuga ngo nta muntu Imana izadeklara, izavuga ko ari umukiranutsi kubera imirimo y'amategeko. Gusa amategeko azabamenyesha icyaha. Noneho kugira ngo umuntu atsindishirizwe n'Imana mu buryo bwemewe, ntabwo ari ibintu nge nihangira, ntabwo ari ibintu biva mu idini ryawe, ntabwo ari ibintu biva mu myitwarire yawe, ntabwo ari ibintu bindi. Guhishurwa ni ihishura ry'Imana. Hari ukuntu Imana yahishuye, iravuga ngo noneho mwebwe mwari muzi ko muzatsindishirizwa n'imirimo, mwebwe mwari muzi ko muzatsindishirizwa n'amategeko, mwebwe mwari muzi ko muzatsindishirizwa n'ingeso kubera mutari mwiyizi, ariko nabazaniye amategeko abamenyesha icyaha. Nimumara gutsinda mushire amaboko hejuru, mubaze Imana ngo Mana, nitwa umukiranutsi gute? Mbo umukiranutsi gute? Icyampa isi yose ikibaza ikibazo ikavuga ngo ariko Mana we nzaba umukiranutsi gute? Ariko Mana we nagera ku gukiranuka kwawe gute? Bibiliya iravuga ngo rero ngo hariho gukiranuka kwahishuwe, kandi uko gukiranuka abahamya bako, abahamije uko gukiranuka kuzaza tugiye kuvuga, uko gutsindishirizwa tugiye kuvuga, uko kwitwa umukiranutsi no kwemerwa n'Imana tugiye kuvuga, abahamya bako ni babiri. Bibiliya izivuga ngo uko gutsindishirizwa, uko gukiranuka ntabwo ngo kuva ahandi, tikuva ku mategeko, tikuva ku byahanuwe, ngo ariko ibyahanuwe nibyo biguhamya, ndetse n'amategeko ngo niyahamya. Amategeko y'ibitambo, amategeko y'abatambyi, amategeko yo mu rusengero, amategeko yo mu ihema ntabwo yashoboraga gutsindishiriza umuntu, ariko icyo yakoze gusa ni uguhamya gukiranuka kuzaza kuzahishurwa. Yahamyaga gutsindishirizwa kuzaza. Ni abahamya. Amategeko ahamya uku gutsindishirizwa gute? Ijambo rya mbere, ibitambo byatambaga byari igicucu cya Yesu Kristo, byari igicucu cy'ubuntu bw'Imana. Ibitambo byatambagwa byerekanaga umuntu ko ari abanyabyaha.
badashobora kugera ku gukiranuka kw'Imana, bagahora babisubira. Ariko ndashaka nkubwira ibintu bitatu. Ijambo rya mbere ndashaka kukubwira ngo Bibiliya yavuze ngo nta n'umwe utaratsikiye, nta muntu n'umwe wageze ku aho Imana ishaka. Ni ukuvuga ngo bose Imana yashakaga ko bagera, isi yose, abantu bose bagera, ariko ntibagera harya Imana ishaka. Abo bose bakurikije idini ryabo, bakurikije ubwenge bwabo, bakurikije amasengesho, bagerageje ibyo ari byo byose. Ariko ikindi kiza kintangaza ni abantu b'abanyamahanga baza bikoreza amategeko yananiwe abayahawe. Petero abwiye bene wabo ngo ariko murimo murikoreza bano banyamahanga amategeko basogokuru barayananiwe. Ariko nshuti yanjye, urashaka gukiranuka binyuze mu mirimo n'amategeko, uzi abayahawe ko bayananiwe, kandi ariyo yabagize ubwoko, ariyo yabagize abantu batandukanye n'abandi bose, barayananiwe. None wewe nta nayo wahawe, none urashaka gukiranuka bigeze n'amategeko. Bibiliya ikavuga ngo Imana ni gute itsindishiriza abantu. Bibiliya yavuze ngo isoko yo gutsindishirizwa ni ubuntu. Wazumve neza, ubuntu ni kamere y'Imana iyitera kugirira neza umuntu ntakishingiyeho. Ubuntu ni ukuba Imana iri hejuru kugira ngo igirire neza ubabaye. Rero bose, ab'iburasirazuba, ab'iburengerazuba, ab'iburyo n'ibumoso, abari mu ijuru n'abari hasi, bose batsindishirizwa n'ubuntu. Ibi bahereye ubusa. Dutsindishirizwa n'ubuntu ibi duhereye ubusa. Inkomoko yo gutsindishirizwa, inkomoko yo gutsindishirizwa, inkomoko yo gutsindishirizwa, inkomoko yo gutsindishirizwa ni ubuntu bw'Imana. Si imirimo yacu, si ingeso zacu. Imana kugira ngo itangire uburyo izatwita abakiranutsi, zavuye mu buntu bwayo, zavuye mu kugira neza kwayo, zavuye mu mbabazi zayo, zavuye mu gushaka kwayo, zavuye mu mpuhwe zayo. Ariko kugira ngo izo mpuhwe zayo zitugereho, zasabye Imana ikiguzi cyitwa amaraso, bisaba urupfu. Kuko twese twishe amategeko, Imana ntiyagombaga kwirengagiza icyo amategeko yasabaga, kuko amategeko yasabaga urupfu ku wacumuye. Imana ntiyavuze ngo wa mategeko we, kandi ayakomokaho ndaguhonyanze, ndagukandagiye. Ahubwo Imana mu bumana bwayo ubwayo yabaye umuntu, yubahiriza amategeko. Icyo ni icyambere, kugira ngo Imana idahonyanga, idakandagira gukiranuka kwayo n'ubutabera bwayo. Ibanza kuza yambaye umubiri, iba umuntu, yubahiriza amategeko. Amategeko anyurwa n'umuntu. Imana yabaye umuntu, yayubahiriza amategeko mu cyimbo cy'abantu bose. Imana yubahiriza amategeko mu cyimbo cyacu twese. Nanone kandi itanga umubiri n'amaraso, yemera gupfa yishura iki cyaha cyasabaga, icyo amategeko yasabaga. Rero tuba turacunguwe. Ibyo amategeko yasabaga, yavugaga ngo uyu muntu napfa, ahabwa urupfu. Ni ukuvuga ngo habaho gucungura. Gucungura ni iki? Gucungura ni ijambo ryakoreshwaga mu kugura imbata. Imbata yaguzwe, umuntu akavuga ngo iyi ni imbata yaje.
iyi mbata yanjye ndayishakaho miliyoni 100. Twese twari imbata, ariko turi imbata z'ibyaha, turi imbata za Satani. Icyo Satani yadushakiraga ni urupfu. Ni urupfu. Yesu atanga urupfu. Umubiri wa Yesu urupfu. Amaraso Yesu urupfu ruraboneka. Amategeko y'Imana baranyuzwe kuko Imana itahonyanza amategeko yayo. Natwe tugarurirwa Imana, ariko gucungurwa Imana rero ubuntu bwayo buduheza gukiranuka. Rero gucungurwa ni metode Imana yakoresheje kugira ngo, ni uburyo Imana yakoresheje kugira ngo itugezeho gukiranuka, itugezeho ubuntu bwayo, itugezeho gutsindishirizwa, itugezeho imigisha y'umwuka. Iyo niyo metode. Iyo hataja kuba urupfu rwa Yesu ngo habeho no kuzuka kwe, nta gutsindishirizwa twari kubona. Kandi icyo gikorwa cyo gucungurwa cyakozwe n'Imana muri metode z'Imana, mu buryo bw'Imana, atari mu buryo bwacu. Ni gute rero twebwe uko gutsindishirizwa kwavuye ku Mana mu buntu bwacu? Uko gutsindishirizwa kwatumye Imana iza mu isi ikambara umubiri igapfa. Tukwakira gute? Bibiliya iravuga ngo uku gutsindishirizwa, uku gukiranuka, ngo tuguhabwa binyuze mu kwizera Yesu Kristo. Kwizera Yesu Kristo Imana yabaye umuntu. Ubyumve neza. Inkomoko ni Imana, uburyo yakoresheje ni ugucungurwa, tukakwakira kubwo kwizera. Bibiliya iravuga ngo kuri 20 igice cya 3:20 ngo gukiranuka ngo gutangwa binyuze mu kwizera Yesu Kristo, kandi ngo guhabwa abakristo bose, abizera bose, ari ntatandukanye. Abizera bose bahabwa, abizera Yesu bose bagera kuri kwa gukiranuka. Ni ukuvuga ngo inzira amaboko yakira uko gutsindishirizwa kwavuze ni ukwizera. Nshuti muvandimwe, ndagira ngo nkubwire ngo Imana yadutsindishirije ku bw'ubuntu bwayo binyuze mu gucungurwa kwa Yesu Kristo, natwe tukakwakira binyuze mu kwizera. Umenye neza kandi ubimenye neza yuko ugera ku gukiranuka kw'Imana binyuze mu kwizera. Uravuga ngo kwizera ni iki? Kwizera Yesu Kristo, kwemera ukuri kujanye na Yesu, tugushidikanyeho, tutekereze kuko ari ikintu abantu bihangiye, tutekereze kuko ari ugupfa kubikora gusa. Iyo umuntu yizera aba yemejwe n'ukuri, kandi akaba yemezanywa nako, akaba kwishingikirijeho. Kwishingikiriza kuri uko kuri, ukamenya ko hirya yako nta kundi kuri guhaba, niko rero kuguheza gukiranuka kw'Imana. Gukiranuka kw'Imana kuri hejuru cyane, ariko kuyikomokaho Imana yagutanze ku bw'ubuntu, noneho ishyiraho uburyo bwo kutugezaho binyuze mu gucungurwa, natwe rero uko tukakwakira binyuze mu kwizera. Nubwo buryo rero abantu batsindishirizwa, dutsindishirizwa binyuze mu kwizera Yesu Kristo. Umuntu wese utekereza ko cyangwa uzatekereza ko azagera ku gukiranuka binyuze ahandi, atandukanyijwe na Kristo. Uvuga ko azatsindishizwa n'imirimo, atandukanyijwe na Kristo. Uvuga ko azatsindishirizwa n'amategeko, atandukanyijwe na Kristo. N'ingeso ze, n'idini rye, n'ikindi icyo ari cyo cyose, atandukanyijwe na Kristo. Rero kugira ngo utsindishirizwe gusa, ugomba kwizera Yesu Kristo, ukagera ku gukiranuka kw'Imana.
ndabaheza ingero hano mu Baroma ku gice cya 4 Bibiliya iduha urugero rwa Aburahamu bivuga ko ngo atatsindishirijwe n'imirimo imbere y'Imana, atageze ku gukiranuka kw'Imana kubera imirimo. Bibiliya iravuga ngo iyo akugeraho kubw'imirimo ngo aba afite icyo kwirata ngo ariko si imbere y'Imana. Rero imirimo wayirata imbere y'abaturanyi bawe, ibyo ukora n'amasengesho yawe n'ibindi byose ukora uzugenda ubyirate iyo mu bantu, mu biti n'amabuye, ariko imbere y'Imana nta muntu n'umwe utsindishirizwa n'imirimo ye. Ntabwo uruta Aburahamu yitwa sogokuruza wo kwizera. Kandi Bibiliya ikavuga ngo Aburahamu gusa ngo yizeye Imana ngo ibimuhwaniriza no gukiranuka. Iri jambo ngo ibimuhwaniriza no gukiranuka ni ijambo rikoreshwa muri banki, ni ugushira amafaranga muri banki. Iyo umuntu wizeye Imana nayo izifata gukiranuka ikakudepoza muri banki ye. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu yizeye ni nk'uko waba ufite nimero ya telefone ya mobile money. Iyo wizeye Imana isukuma message yitwa gukiranuka kose muri konti yawe, usabwa gukiranuka 100%, Imana ibishiraho. Aburahamu ngo yarizeye muri konti yawe gukiranuka, Imana yamiyuzuzamo gukiranuka kw'Imana. Uwo ni wa mbere, ni Aburahamu. Bibiliya ikavuga ngo umuntu wese ngo umuntu iyo akoze ngo gukora kwiwe ngo ntabwo biba ari impano, ahubwo aba ari inshingano aba yakoze. Iyo uvuze ngo warakiranutse, rero nta mpano y'Imana uba ukeneye umushahara. Iyo uvuze ngo wakoze uhembwe, nta mpano uba ukeneye umushahara. Uwakoze rero akwiriye umushahara, ariko utakoze akwiriye iki? Impano. Rero gukiranuka ni impano, agakiza ni impano duhabwa, ntabwo tugahabwa kubw'imirimo. Bibiliya ikavuga ngo ariko udakora ahubwo akizera utsindishiriza abanyabyaha, ngo gukiranuka kwiwe ngo kumuhanirizwa no gukiranuka. Iyo umuntu adakora akizera Imana itsindishiriza abanyabyaha, iyo umuntu adakora akizera Imana itsindishiriza abanyabyaha, mu kwizera kwe, muri ya konto yo kwizera kwe, Imana ishiramo gukiranuka. Bibiliya ikavuga ngo na Dawudi yaravuze ngo hahirwa umuntu w'Uwiteka ngo abaraho gukiranuka bidashingiye ku murimo. Niko Dawudi yavuze. Dawudi nawe yaravuze ngo hahirwa umuntu Imana yashiriyeho gukiranuka bitavuye ku mirimo. Ubwo yavugaga ngo hahirwa umuntu bw'ibyaha bye bizababariwe ngo ndetse bigatwikira, Imana ntibimubareho. Ariko bavuze Dawudi gatoya, bakomeza na Aburahamu, baratsindagira ibya Aburahamu, baravuga ngo ese Aburahamu yahawe umugisha yaramaze gukebwa cyangwa ataramara gukebwa? Yatsindishirijwe atarakebwa cyangwa yaramaze gukebwa? Bibiliya iravuga ngo Aburahamu yahawe umugisha wo gutsindishirizwa, yahawe gukiranuka atarakebwa, nta muhango n'umwe, yizeye gusa. Kubwo kwizera kwe, twavuze ko Bibiliya ivuga ko Aburahamu kubwo kwizera kwe muri konte ye hashizemo gukiranuka. Ese yabikoze kubera iki? Bibiliya irabaza ngo ese ni nyuma cyangwa ni mbere yo gukebwa cyangwa ni nyuma yo gukebwa? Bibiliya ivuga ngo yahawe gukebwa nk'ikimenyetso cyo gukiranuka
kuva mu kwizera. Aburahamu yabanjije gutsindishirizwa, yabanjije kwizera ahabwa gukiranuka, none aje guhabwa ikimenyetso. Ngo kandi niyo mpamvu wari sekuru w'abizera bose, atari abakebwe gusa. Ari abanyamahanga bakurikije amategeko, abatakurikije amategeko, n'abayuda bakurikije amategeko. Aburahamu abasekuruza w'abanyamahanga kuko bizeye, akaba na sekuruza w'abayuda kuko bizeye. Ntabwo biterwa no gukebwa. Rero ntabwo ushobora gutsindishirizwa binyuranye na Aburahamu. Si imigenzo y'idini, si imirimo, ahubwo ni ukwizera kwamutsindishirije. Ubwo ni urugero rwiza. Aburahamu rero niwe rugero rwo gutsindishirizwa. Rero ni sekuruza w'abakebwe, akaba na sekuruza w'atarakebwe, kuko abo bose bakurikiza urugero rwa Aburahamu rwo kwizera gusa bagashirwamo gukiranuka. Abo ngabo nibo bana ba Aburahamu. Abo ni ubwo buryo bwo gutsindishirizwa. Imana rero, Imana y'ubwenge, ntabwo izana ibintu bishasha. Wowe urazana ibintu binyuranye na Aburahamu, ufite ikibazo. Urashaka kuvuga ko utsindishirizwa n'imirimo, ufite ikibazo. Rero ujanywe hirya ya Aburahamu, ujanywe kure na Aburahamu. Ntabwo Aburahamu kuri 13, kuri 4 no kuri 13, ntabwo Aburahamu ngo yatsindishirizwe n'amategeko. Kandi urubyaro rwe yagwakiriye nk'isezerano yuko azaragwa isi. Ariko gukiranuka kwe kwaje mu kwizera. Aburahamu yabwiwe gusa isezerano, yumva isezerano, arizera. Kwizera niko kwamuzaniye gukiranuka. Abizera amategeko ntabwo aribo bana ba Aburahamu, kandi nta n'icyo bimaze. Kubera iki? Kuko amategeko azana umujinya. Ariko Aburahamu yarizeye, aratsindishirizwa, adafite imirimo, adafite n'amategeko. Aburahamu ntiyigeze akorera mu mategeko. Rero ingero zibiri zo gutsindishirizwa zitwereka ko umuntu atsindishirizwa no kwizera ni Aburahamu ndetse na Dawudi. Usomye hano barabikubwira mu buryo burambuye ukuntu Aburahamu atigeze atsindishirizwa n'amategeko, atigeze atsindishirizwa n'imirimo, yatsindishirijwe no kwizera. Namwe muri abana ba Aburahamu, kubera kuko namwe mwumvise ubutumwa bwiza bushingiye kuko Yesu yapfuye agahabwa akazuka. Namwe rero icyo kibatsindishiriza, kuko Aburahamu yatsindishirijwe no kwizera. Nta muntu uzotsindishirizwa mu bihabanye n'uko Aburahamu yatsindishijwe n'uko Dawudi yatsindishijwe. Izo nizo ngero z'iteka ryose, kandi zo mu isezerano rya kera zitubwira ukuntu umuntu atsindishirizwa. Namwe muri abana ba Aburahamu kuko mufite kwizera nk'ukwe. Namwe muratsindishirizwa nka Aburahamu kuko yatsindishijwe n'ukwe. Bibiliya iravuga ngo abantu bakera bose ngo cyatumye Imana ibemera nuko bari bafite uko kwizera. Nizo ngero rero. Ikintu cya gatanu ndangiriza nuko yuko hari imigisha ikomoka mu gutsindishirizwa. Uwa mbere, gutsindishirizwa gutuma tugira amahoro n'Imana, tukuzura n'Imana, tukaba abana b'Imana, tugahabwa imigisha y'Imana, Imana ikatwemera, ndetse tukaba turi abana bayo. Bene data, nimba watekerezaga ko uzatsindishirizwa n'itorero usengeramo, ibyo ngibyo ugenda ubite kure, ubyihane ugarukire ku kwizera Yesu Kristo ko aribyo bigutsindishiriza. Nimba watsindishirizwaga n'amasengesho no kwiyiriza n'ibindi byose, ugende ubireke, umenye ko utsindishirizwa no kwizera. Ijambo ry'Imana ni rizima, ni ukuri, nta bindi, ni ibyahishuwe. Nimba bihabanye n'ibyo watekerezaga, nimba bihabanye n'ibyo wibwiraga, nta kibazo, ariko wizere ibyo, kuko na Aburahamu n'ibyo yizeye. Abantu bose bizeye muri konte yabo
yo gukiranuka gusabwa n'Imana urasendereye, Imana yarakubahaye. Ijambo ry'Imana ridufashe kandi rituganze. Haleluya, amen.